Bene data, abantu bakabije kuba benshi, ab'Imana iri gushaka ntiri kubabona. Ni gute igihugu cyuzura abarokore, isengero rujya n'uruza, abantu babatizwa buri mwaka badasiba kubatiza, amapasiteri amaboko yarahiye kwirirwa binika abantu nk'imyumbati, binura badahinduka, bakabije kuba benshi? Ni ubwinshi gusa, nta musaruro. Ni uko Imana ibwira Gidiyoni iti: "Bamanurire ku kagezi, manura abapasiteri n'abashumba, ntubasige, manurira amakorari, bajyane ku kagezi mbakugeragerezeyo. Utabona baceza umuziki ukagira ngo bose barakijijwe, utababona ku ruhimbi, harimo abajyama, harimo abatekinisiye. Banjyanire ku kagezi, njyanira y'abahanuzi b'iyi minsi. Urabonamo amabandi abaje bagize amazi ururimi nk'imbwa." Muraho, muraho yemwe. Turagushimye Mwami Imana, izina ryawe ni iryera, uhimbazwe, wubahwa n'ibyaremwe byose, amahanga yose yo mu isi agushime, kuko nta yindi Mana ikwiriye gushimwa, nta n'indi iteze kuzabaho. Ibindi byose byitwa ibigirwamana kuko byakozwe n'abantu, ariko uri Imana itetse ijabiro, uri Imana yubahwa n'abakomeye n'aboroheje, uri Arufa ukaba Omega, uri Adonayi, uri hejuru y'amajuru, uri hejuru y'abami n'ibikomangoma byo mu isi, abaperezida n'abandi. Niwe wera gusa wo gusengwa, niwe wo kubahwa n'amahanga. None aka kanya uwambaye kubara no gupfa aciye bugufi ku birenge byawe ngo ugirireho umugisha kubw'ijambo ngiye kuvuga, ndetse riri kumwe n'ubuhamya. Uko ushoboza kose ushoboze Mwami, rigirire benshi umumaro kandi ribereho guhindura, ryubake imitima ya benshi bagiye kuryumva. Urakoze Kirisito. Gusa mpeje Satani, imyuka mibi yose itwikwe n'umuriro uva ahera, ibyarwanya ubu butumwa byose bikurwe mu mayira, maze icyo washatse wagendereye abe aricyo kiba ku muntu wese uzumvira ijambo, cyane cyane kuba ufiteho gahunda. Mwami Imana, iri jambo rizabagereho. Nuko ndagushimiye ko wemeye ko mba igikoresho. Ngaho komeza ubane natwe hirya no hino ku batuye isi, Umwuka Wera akomeze kuganza mu mitima ya benshi. Urakoze kuri kumwe natwe. Tubisabye Data Wera wo mu ijuru, kugiye kubitwemerera karo wivugira, mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kirisito, amen. Muraho yemwe. Nitwa Riziki Shantari, ndi umukristo w'umukobwa w'umupantekote. Aha ni kuri channel ya Riziki Shantari. Kubw'ibyo hari ijambo tugiye kuganira, bo Imana ibimfashemo, nateguyemo n'ubuhamya bijyanye n'iri jambo uko Umwuka yarimpaye. Nuko sawa, reka tuganire iri jambo, ariko mugire amahoro. Turebe igitabo cy'Abacamanza, igice cya 7 ku murongo wa 4, aba ariho duhera. Haragira hati: "Uwiteka ahera ko abwira Gidiyoni ati: 'Abantu baracyakabije kuba benshi. Manukana nabo mujye ku mugezi mbakugeragerezeyo. Nuko uwo ndi bukubwire ko ari we mujyana aba ari we mujyana, kandi uwo ndi bukubwire nti ntimujyane ntagende.'" Nuko umubare wa nuko amanukana n'abo bantu bajya ku mugezi. Uwiteka abwira Gidiyoni ati: 'Umuntu wese uri bujabagize amazi ururimi nk'imbwa umushyire ukwe, kandi uri bunywe apfukamye umushyire ukwe.' Umubare w'abanywesheje amashyi uba 300, ariko abandi bose banyoye bapfukamye. Uwiteka abwira Gidiyoni ati: 'Abantu 300 banywesheje amashyi nibo nzabakirisha, kuko nkugabije Abamediyani. Nuko abandi bose nibasubire iwabo.' Amen." Mwakire neza ijambo ry'Imana, bene data abari kunyumva. Muraho yemwe. Ahangaha Imana yari ishaka kurwanira ubwoko bwayo Abisiraheli ku rugamba rukomeye. Nuko Imana ishaka ingabo, yegera uyu mugabo Gidiyoni. Ntabwo twajya mu mateka uburyo yamusanze asekura ingano abandi bihisha, ariko uzisekurira mu muvure, ibyo si ngombwa. Ariko reka nihutire kuri ijambo aho nasomye ngo: "Ni uko Uwiteka abwira Gidiyoni ngo abantu baracyakabije kuba benshi." Bene data, nshuti z'umusaraba, uretse no muri icyo gihe, no muri ibi bihe bya nyuma abari kuvuga Imana bakabije kuba benshi. Isengero ni urujya n'uruza. Bakabije kuba benshi. Reba aho Imana ibwira. Ni ukuri, Imana si yanga abantu, ariko yanga abantu badafite umumaro. Ni ukuri, yageze Bibiliya avuga ngo muri Yohani mu gice cya mbere, avuga ngo nicyo cyatumye Imana ikunda abari mu isi cyane, bituma itanga umwana wayo w'ikinege, kugira ngo uzamwizera wese atazarimbuka. Byumvikane ko yatanze umwana wayo kuko Imana ikunze abantu, ariko ikibazo ni ubwinshi budafite umusaruro. Ni ukubona amakorari urujya n'uruza, indirimbo ni urujya n'uruza, ariko ikibazo bene izo ndirimbo, ba nyirazo, ba nyiri ukuziririmba, nta gakiza, nta musaruro. Sanga umuntu yarize, arakora muri banki, ariko si umwizerwa. Kera babashyiraga ku makesi abantu bagikijijwe, bakamushyiraho tubwo ari umurokore, ariko ubu ngubu, yewe, mbese Uwiteka niwe ubizi. Abantu baracyakabije kuba benshi. Abapasiteri ni urujya n'uruza, abashumba, ababishopu, abapotere bakabije kuba benshi. Ab'Imana iri gushaka ntiri kubabona. Abenshi ni abanyamitwe. Abahanuzi b'iki gihe abenshi ni amabandi, ni abatekamitwe, uretse ko hariho n'abahanuzi bazima, ariko bene abo bazima ntibagaragara. Niyo agaragaje kuvuga, kubera kuvuga ibikomeye, baba bumva bamukubitira mu cyico. Ariko ni ukuri, indyarya, inderenganya, abo ngabo cyakoze baba bagaragaye, ariko ab'Imana iri gushaka ntiri kubabona. Bakabije kuba benshi. None se ni gute wakumva ko umuntu wubatse urugo, yaramenye Imana, atwara Bibiliya, yabasha gusambana, agaca inyuma y'uwo bashakanye? Niba ari ikintu cyabaga igitangaza mu rusengero rw'abarokore, ni ukumva aho umurokore yatuye gusambana. Kera habayeho, byabaga ari igitangaza mu rusengero. Itorero ryarariraga, abantu bagacura umuborogo, bikamera nk'ishyano ryacitse. Ariko ubu ngubu ntacyo bikivuze. Ubusambanyi bwagize umuzi muremure, ku buryo ngira ngo hari kubona iteraniro ritarimo abasambanyi ntibikibaho, byaba ari n'igitangaza. Ahubwo kubona abantu bateranye atari abasambanyi byaba ari igitangaza. Kubona abantu bateranye hatarimo abajura, hatarimo indyarya, hatarimo abanyamoko, hatarimo abatinganyi, ni igitangaza. Bigeze ku rwego rimwe na rimwe abantu bajya gusambana bagasambana n'amatungo, kuko ari naho Imana yantumye, integeka kwihanisha icyaha cy'abantu basambanye n'amatungo. Mu iteraniro habonekamo abantu, abagabo hamwe n'abasore, abagabo babiri n'abasore batanu, abantu barindwi basambanye n'amatungo, harimo n'abasambanye n'inkoko. Kandi muri bamwe muri abo bari bafite amabibiriya, bigaragara ko ari abantu bene Data. Abantu bakabije kuba benshi, ab'Imana iri gushaka ntiri kubabona. Ni gute igihugu cyuzura abarokore, isengero urujya n'uruza, abantu babatizwa buri mwaka badasiba kubatiza, amapasiteri amaboko yarahiye kwirirwa binika abantu nk'imyumbati, binura, badahinduka? Kuki Bralirwa itagira ihungabana? Izi nzoga zinyobwa na bande? Bakabije kuba benshi, ni ubwinshi gusa, nta musaruro. Ni uko Imana ibwira Gidiyoni iti: "Bamanurire ku kagezi, manura abapasiteri n'abashumba, ntubasige, manurira amakorari, bajyane ku kagezi mbakugeragerezeyo. Utabona baceza umuziki, ukagira ngo bose barakijijwe, utababona ku ruhimbi, harimo abajyama, harimo abatekinisiye. Banjyanire ku kagezi, njyanirayo abahanuzi b'iyi minsi. Urabonamo amabandi, abaje bagize amazi ururimi nk'imbwa." Muri iyi korona ko barafunze isengero, Imana ishimwe, barakoze. Hari abo uhura nabo mu makaritsiye, wajya kubona ukabona niba ari umugore yikubitiyemo ipantaro. Abandi bashyizeho amamenshi kubw'aka gahe, bavuze ngo tuzafungura mu kwa cyenda. Abandi baratoboye amatwi n'abataratoboye. Kubera ko bari mu rusengero badahari, ni ubwinshi, nta musaruro, bakabije kuba benshi. Bamanure ku kagezi. Bene Data, Imana iri gupima, Imana iri gushungura. Nuko birangiye rero ngo Gidiyoni abajyana ku kagezi. Imana iramubwira, ntiyamuhisha ibanga, iramubwira ngo abayoza amashyi, abagenda mu byanjye bigengesereye, umupasiteri witonda agakora umurimo wanjye, umushumba akamenya umukumbi, umushyira ukwe. Ariko amabandi nayo ushyira ukwayo, abajabagiza amazi ururimi nk'imbwa. Ni gute umushumba usanga akinira muri pisine, yagiye muri massage kwimasisha, ari umukozi w'Imana? Wenda nibashake bazampagarike burundu, ariko ndababwiza ukuri. Iyo agiye ngo muri piscine, ugasanga mama pasiteri ari kogana n'udusoresore ngo turi kumwigisha koga muri piscine, ariko umurenge uryana nk'inzara. Bene data, ngo bagiye ku Gisenyi ku mazi, ngo ku mucanga, ngo niho bagiye koga, ngo basohotse kurya ubuzima. Se mwe nimwumva n'iryo jambo ngo ni ukurya ubuzima, kurya ubugingo bwawe ukaburirayo umucanga, umusenyi wa Gisenyi uguhurutura i Kigali, ukuvana i Butare, ngo ugiye ku Gisenyi Rubavu, ngo kwidumbaguza ku musenyi. Bagabo bene data, nshuti z'umusaraba, yemwe mw'abagore, niba ushaka umucanga hari i Kigali Nyabugogo, nta mucanga urimo? Mwateruye nk'udufuko tungahe, ukamena mu mbuga, ukivurugutamo. Koko ukera gutakaza ubugingo bwawe hariya kwa buriya musenyi, hirwa nka za mayimuna hose, ukera kwirirwa urushanwa n'amagini n'ibiki byose. Bantu mutuye isi, ariyo mpamvu muri kwitwa kwadukaho n'imico mutigeze mutekereza mu buzima bwanyu, nuko bakabije kuba benshi. Ye baba we, nuko Imana iravuga ngo n'abaja bagize amazi ururimi nk'imbwa nabo bashyira ukwabo baza mu by'Imana. Kera kabaye ari muri boîte de nuit, niho yaraye, na yarangiza akaza no mu rusengero, akaza kubyina amakorasi, agatera hareruya z'imirambararo. Imana ntikanzwe n'ibi bikabyo ngo sopa yangwe. Reka reka, Imana irashaka abantu bayoza amazi urushyi, ntikanzwe n'amabandi avuga ngo barahanura batirinda ibyaha, ari abajura barya imitungo y'abandi, ntikanzwe n'abantu bagendera mu makoti n'imisaraba yo ku makoti. Reka reka, irashaka abantu bayikorera bayoza amazi urushyi, bakabanza kureba niba nta misundwe, niba nta myanda, bakabanza kwitegereza amazi bagiye kunywa ayo ariyo, badapfuye kugotomera ibyo ari byo byose. Nuko Gidiyoni ngabamanura ku kagezi, nuko ngo mu 10,000 by'abantu, inzovu 10, habonetsemo abantu 300 bonyine babashije kuyoza amashyi. Mu nzovu 10, mu 10,000, habonetsemo abantu 300 batageze no ku 1000 byibuze babashije kuyoza amashyi. Yemwe, biteye isoni kubona itorero, paruwasi itangira mu kwezi kwa mbere, umwaka ukarinda urangira nta muntu ubatijwe mu Mwuka Wera imidugudu yose muri Pantekote muri ADEPR. Ntibiteye agahinda n'umubabaro kuyobora abantu akarere nta raporo y'abantu babatijwe mu Mwuka Wera? Ibi bintu ntibiteye ubwoba? Boshye Umwuka Wera yarashize ku Mana. Ibi ntibiteye ubwoba kuba dufite abakobwa bakikishingira? Ese aka gapimo katambutse, turi ku gapimo ku kagezi, korona yaraje, ubu hari abakobwa bari baratangije imishinga n'abasore babonye korona, ati ntabwo tuzi igihe bizarangira, bahita bacaho barishingira. Bene data, kuzi igihe umaze, uzi iminsi usigaje ku isi? Ujya ubitekereza aho? Mujya mutekereza, bene data, nshuti z'umusaraba, ko muzatungurwa. Nuko Imana iramubwira ngo abo 300 babashije kuyoza amashyi, abo nibo nzagutabara mwembi, mwese mugatabarukana amahoro, ariko abandi bose babwire basubire iwabo, babwire bagende basubire iwabo iyo babaga, basubire muri bene wabo, basubire muri karandezi wabo, basubire mu moko, basubire mu macakubiri, basubire mu busambanyi, basubire byose mu byaha byabo. Abanze kubabarira bagenzi babo, abo ngabo basubire mu byabo, basubireyo. Abatabasha kuyoza amashyi nibasubire iwabo. Bene data, iri jambo Imana yigeze kurimba, nari ngiye kurifungirwa. Uko byagenze ho gato yambaye ku buhamya, natumiwe igikondo kubwirizayo mu Kigarama, dore ko basenga ku wa gatatu mu mibyizi. Riziki ngeze Nyabugogo nibagirwa ahantu ngiye. Nibwo bwa mbere byari bimbayeho, kuva mu rugo ngagera muri gare ngiye gutega imodoka, ngashaka aho ngiye nkahayoberwa. Noneho bimaze kugendekera gutyo, ndibwira nti reka njye bunaka ate ko zaho hantu nahuriye n'agashya ho muri hangana, ntago mbavuga izina. Nuko nti reka njye bunaka, njya numva ko basenga uyu munsi, reka njyeyo. Ndakugendeye, nginguka mu muryango w'urusengero, uwari uyoboye icyumba aravuga ngo dore wa mukobwa nababwiraga nzabatumirira, ngo umwe wabaye umubikira. Ngo Imana yakoresheje kuri boîte Cadillac igashya, urusengero rwose rukoma mu mashyi. Bamwe ngo naduha ubuhamya, aravuga ngo agiye kuduha ubuhamya. Mu bashyitsi bari batumiye nta n'umwe wari urakahagera. Nuko aravuga ngo aho abo bashyitsi bacu twatumiye, aho baramusangira barakomerezaho, cyangwa se ashaka asoza iteraniro. Abantu bose ati nashaka ari kenshi. Nuko amereza mikoro ati: "Twasenze bihagije, komereza aho utangira utubwire ubuhamya bwawe, turabushaka." Nibwo bwa mbere abantu bari bansabye ubuhamya nkiyumvamo kudatanga ubuhamya, numva afashwe n'ifuhe rirenze. Ndavuga niye nitegereza iteraniro, ntubu se namwe muri abantu bo guhabwa ubuhamya? Nimurabona ngewe Riziki Chantal nabaha ubuhamya? Ndavuga ni nta buhamya bwanjye mbahaye, nimukwiranye n'ijambo ry'Imana. Numva urusengero rwose ngo ariko sinabyitaho, ndabihorera. Ndababwira nti dufate Bibiliya dusomera ijambo nababwiye. Ntangira kuryinjiramo, mvuga ukuntu abantu bakabije kuba benshi, amakorari ari urujya n'uruza. Ndivuzeho, mpinguka ku bapasiteri, mvuga ijambo ari ryo ryanzaniye akaga. Ndavuga nti birababaje kuba umuntu agenda mu modoka, wajya kumva ukumva ikiganiro cy'abanyamakuru kuri radiyo ngo bafashe umupasiteri asambana. Ndavuga nti ariko buriya urupasiteri rusambana rwabuze iki? Ni kuko umupasiteri wahangaye gusambana ntaba akikitwa pasiteri, urwo ni urupasiteri. N'igisambana cyabuze iki, ko Imana iba yarabahaye abagore? Ubundi icyo aba ari kujya gushaka atafite iwe mu rugo ni igiki? Ndavuga nti ariko ibi bipasiteri Imana izabica, ntibizabaniga, ntizamanura inkota mu ijuru izabatera ku mutwe, ntibazabura gupfa bapfuna ubwonko. Ni nta mupasiteri cyangwa umushumba wo gusambana. Ndavuga ntizabica we. N'ubu iyo baza ko abapadiri bari gusambana bingana iki? Mu gihe navugaga gutyo, nari ndi kugenda negera korari ndi kubwiriza, ndi kugenda nyisanga. Muri kwa kwegera korari, hari umugabo wicaye imbere ku ntebe y'imbere muri korari, yambaye ipantaro y'ikoboyi, yari pasiteri, n'agapira ka Lacoste k'akabodi kamubannye. Ntabwo yaje kwicara mu myanya y'abakozi b'Imana, sinamenye ko ari pasiteri. Noneho nagiye mwegera, mukoraho, nti ndabeshyara? Ubwo urusengero rwari rwuzuye abantu, ahantu hari amakuru ko uwo pasiteri asambana, inkuru ariko imomo. Abantu bose bahise bakoma mu mashyi, bamwe ati amavuta, abandi ati imbaraga, ati komereza mukozi Imana, tuziye igihe. Umugabo arahaguruka umwe, aravuga ati: "Rata mukozi w'Imana, ntabwo dukwiranye n'ubuhamya, dukwiranye n'ijambo ry'Imana." Ati bakabije kuba benshi. Numva urusengero rwose ati bakabije kuba benshi, bakabije kuba benshi. Ngewe sinamenya ko ntayibuye ku karere, ntabwo nari nzi icyo nkozi icyo ari cyo. Noneho navuga ntibakabije kuba benshi, abantu bose ati bakabije kuba benshi, bakabije kuba benshi, abantu bakiyamira, simenya impamvu. Hari umugore wari uhagaze ku muryango yambaye ikanzu ya magasin, ikanzu ibonerana y'agapira, harimo akasujipe ka fake. Amakanzu, hari amakanzu yazaga utashyiramo iyindi sécurité imbere, bakakureba wese uko uteye. Noneho yarahagaze ku muryango n'ibara rya survêt yambaye ukaribona rwose, ukabona uko ateye wese. Ndamuhamagara: "Ni wowe, ni wowe, ni ngwino, ni ngwino, nigira vuba." Umugore araza. Aje ndamubaza nti: "Niko ye, imbere y'Imana, muri iyi nzu y'Imana, uri umukirisitu, ubaga umudiyakoni, wiyita iki mu nzu y'Imana aheraho Imana?" Ndamubwira nti: "Nkubwire ibara ry'ikariso wambaye, nta yerekwa nagize, ari aya maso y'umubiri. Ni ubusa uretse ngewe, abandi mu iteraniro nta bandi bayibonye. Nkoresheje ikizamini, hariyo benshi bakubwira ibara rya sous-vêtement wambaye." Ndamubwira nti: "None se ubaga indaya aheraho Imana, uri kabwera, uri igiki?" Naho wa mugore bamuvugagaho ko ari habara ya pasiteri aho ngaho, abantu bose bakoma amashyi ati bakabije kuba benshi, bakabije kuba benshi, amavuta, amavuta. Abantu bakajya bahaguruka, sinamenya impamvu. Ubwo narishimye aho, mbese bavuga ngo ni ugushima aho abantu bashakaga. Njye nari ndi gukoraho abantu bari gushaka ntabizi. Haba hahingutse umusore w'umuvugabutumwa, aza akuzanira n'ibikabyo. Ngira ngo umushyitsi nta nubwo ari uwo muri ADEPR, nta nubwo icyo gihe. Aza yambaye agapantaro yapokese kamubannye, ubanza ari uko yari idashoboye no kugera haruguru, wagira ngo ntago yariye. Noneho agakoti yambaye gacimburiyemo hagati. Arangije nta Bibiliya yari afite, yari afite document na agenda na telefone. Noneho mu gihe agiye kwicara mu myanya y'abavugabutumwa, ifuhe ryari ryamfashe kare, niba ari ifuhe, harimo abambwira ngo, hari abahagaze kumbwira ngo ni umushiha. Ubwo ni uko nyine, nta kundi, murihangana. Njye ariko ni uko nakoreshejwe icyo gihe. Mpamagara wa musore nti: "Ngwino." Ni ngwino, nigira vuba we, ni ngwino. Araza kuko abantu bari kwiyamira, agira ngo ni za nyigisho ziharawe z'ibitangaza. Ndamubaza ni niko uri umukozi w'Imana? Naho umusore, ye, ndi evangelist. Akivuga gutyo, abantu bose ati: "Bakabije kuba benshi, bakabije kuba benshi." Ndamubaza, ntiwahura nawe mu nzira akamenya ko uri umukozi w'Imana ninde? Itandukaniro ryawe na bano bantu b'isi njya mbona n'abahanzi b'isi, imyambarire yabo, uwagutandukanya nabo batondorera amazina ni irihe? Ni dore mbese nako gapantaro wambaye kakubannye, reka data, inyuma, imbere wagira ngo wicaye mu gasahani. Ni niko ye, umukozi w'Imana yambara ipantaro imeze gutyo? Abantu bose ati: "Bakabije kuba benshi, bakabije kuba benshi." Nihuse narangije kuvuga icyo mvuga, mpamagara baza kwihana. Naho pasiteri yasohotse ajya hanze, ahamagara abadiyakoni babiri bamureba bamwumva, ahamagara ku buyobozi bw'akarere, arahamagara ati: "Bayobozi bakuru, mudutabare, haje umuntu wiyita umukozi w'Imana kuri iyi paruwasi n'iyi gutya, aravuga ngo akandi afite ingengabitekerezo ya jenoside, yakomerekeje abarescapés, abantu barize kubahoza byatunaniye, mudutabare ataragenda asobanure iby'ubu butumwa ari kuvuga ibyo ari byo." Bene data, narangije gusengera abantu, umudiyakoni umwe amfata ukuboko ati: "Ngwino, baragushaka muri biro." Nkigera muri biro rero, pasiteri aransuza, ampereza umukono ati: "Uraho?" Nanjye ntimuraho neza. Arambwira ngo: "Ndagira ngo nkubwire ko ndi pasiteri." Ntiyego. Ngo: "Ariko ndashaka kukubwira ko uri igicucu, urinjije, uri ikigoryi, uri igishegabo, wagishuba zikowe. Niko ye, ibintu byose Imana igutumye niko ubivuga? Wanjijiwe, dushobora kugira ubwenge, wagicucu we, wakigoryi we, wagishegabo we, wagishuba ziko we." Numva ndababaye, ndamubwira ni: "Pasiteri, njyewe uri kubwira gutyo?" Niko ye, ngo ibintu byose Imana igutumye ariko ubivuga? Ndavuga ntari njyewe n'Imana, uzi ubwenge kurusha undi ninde? Buriya ndi muntu ki wo gukosora Imana ivuze? Nuretse nanjye ibyo Imana yagoreka, nubwo uri pasiteri washobora kubigorora? Arambwira ngo: "Mva mbese aho ubera igishegabo, wagicucu, wakigoryiwe, wanjijiwe." Ngo: "Yewe," ngo, "memuko ngo sabe uyu musore uzagushaka," ngo, "kabishywe warabuze n'umugabo." Ndamubwira ndi: "Pasiteri, aho mwabakuye hari iwanjye ni kandi mpfuye ndashatse sinjye wa mbere. Utagira ngo mfite ikibazo cy'umugabo. Ndamutse mpfuye ndashatse ntagashye naba njyanye mu ijuru. Sinjye wa mbere uzaba utashye mu ijuru ntubatse. Neri yari mu ijuru nta mugore, Elisa ntawe." Ndamubaza ni: "Yeremiya wigeze wumva aho yafashe irembo? Ni Yohana Umubatiza umwe wabatije Yesu Kirisito wigeze wumva aho umukobwa yabajije izina? Niyo Yohani wundi bajugunye ku kirwa cy'Ipatimu ntiwigeze wumva wahishuriwe ibyahishuwe hari agakobwa kahamusuye? Ni Paul we yaravuze ngo ubishoboye yibere nkanjye. Ni ntabwo ibyiringiro byanjye ari umugabo, uzabaze ni rwose ntashye ndashatse nta kibazo ngewe nzagirana n'Umuremyi wanjye." Nuko we ngo wavuga ko wamubuze, wanjije, wagicocowe, ngo ubundi se niwe musore wakwemera? Nuko ndamubwira ni: "Rero pasiteri, ndabyemera, ndi igicucu, ndinjije, ndi ikigoryi, ndi igishegabo, ndi igishubaziko n'ibindi byose wumva wantuka kuri njye nta kibazo. Ariko nkwibazirize, ndemera ko ndi umunyabyaha, ni weho uri umukiranutsi. Ni pasiteri, kutukana buri wagushatse ntiyumiwe, ntandusha ibigeragezo, nereka nigendere." Mu kumusezeraho gutya, ubundi yari yagundiriye ikiganza, yanga kundekurira akaboko, yanze kurekura ikiganza. Ndamubwira, arambwira ngo: "Rero," ngo, "numvishe ufite ijambo rikomeye," ngo, "ijambo ry'Imana," ngo, "none," ngo, "ikintu ubura urabura ubwenge," ngo, "reka nkwigishe ubwenge." Ni nta kibazo. Amereza inkuru za Daniyeli muri Bibiliya, uburyo yajyaga kuvuga abami akavuga ko yabonye ibinyamaswa. Ni buriya Daniyeli iyo ataza kugira ubwenge ntiyari gupfa. Ndavuga ntibyanditse ko Daniyeli yatinye abami bo mu isi. Niyo aza kuba yaratinye abami bo mu isi, ntiyari kwemera kujya mu rwobo rw'intare. Ngo: "Ariko uri incakura," ngo, "ubwo bwenge ubukura he?" ngo, "cyangwa uri muri bamwe basengera mu butayu?" Ndamubwira nti: "Na Yesu Kirisito umwana w'Imana yararagayo, yajyaga gusengerayo, nkanswe ngewe?" Ngo: "Ye, gusengera mu butayu?" Nanjye ntiyego. Arambwira ngo: "Ndavuze ngo guhera uyu munsi ntuzongere kugaruka hano kuri uru rusengero," ngo, "ndabivuze kabiri, ntuzongere kugaruka," ngo, "ndabivuze ngo ntuzongere kugaruka kuri uru rusengero gatatu." Ndamubwira niyo ni pasiteri, ni kibi nuko wambona iwawe. N'umunsi wambonye iwawe uzafata ipanga, uhere kuri uyu mutwe wanjye, ucocagure, utemagure ugeze ku birenge. N'Uwiteka Imana yera yo mu ijuru namenye ntizigere ikubaza n'igitonyanga cy'amaraso yanjye. Ntariko ahaho nta ni inzu ya Dawe uri mu ijuru. Aha nzahaza, aha nzahagaruka rimwe, kabiri, gatatu, kane, gatanu, gatandatu, karindwi, naho nzahagaruka. Arambwira ngo ndashaka kumenya ko ukomereye mu byo wizeye, ngo ariko ngo ndumva uhagaze neza mu mwuka. Nuko arangije aramereza ijambo, amereza inkuru za Dawidi na Natani. Abenshi murarizi iriya jambo, uburyo Natani Imana yamutumye kuri Dawidi, Dawidi yasambanyije muka Uriya akicisha Uriya, n'umugani yamuciriye iby'umutunzi n'agatama. Noneho ndamubwira nti: "Rero pasiteri, abanyabwoba bose bitwaza uyu mugani, ariko iri jambo si icyo rigendereye. Ryari rigendereye kumvisha Dawidi icyaha yakoze, uburemere bwacyo n'igihano bigendanye. Urupfu Uriya yapfuye, na Dawidi yari yarakwiriye kurupfa, ingoma ye igahabwa Uriya, kuko nawe yarakwiriye kwamburwa ibyo afite bigahabwa umukiranutsi." Nuko mu gihe twari turi kuvuga ibyo, umugore w'umuhanuzi abakomanze ku rugi, ati: "Riziki, Riziki." Nanjye nikarame. Ati: "Sohoka nkubwire." Pasiteri atamushaka, mwese muramubona nyuma y'amateraniro. Umugore aramubwira ngo: "Pasiteri, nagize ibyago, napfushije, none mumereza agakadona mutegure nkamuhereze, asohokane isakoshi nkamushyiriremo, nigendere njye gutabara." Umupasiteri abyumvise ati: "Sohokane isakoshi bayiguhereze." Mu gusohoka, umugore afata ukuboko anjyana hirya, nuko hegereye hafi y'amatuwarete, anyereka ibiganza, ati: "Do tireba ku maguru," ati: "Reba imyenda nambaye." Arambwira ngo: "Ndi umusirimu, sinahangara kuza ku nzu y'Imana sa gutya." Arambwira ngo: "Rero ijwi ry'Imana, Imana yahereye kare inzanira n'iyerekwa ryawe, ihereye kare imbwirira ko ugiye gupfa urupfu rw'agashinyaguro. Uriya muri kumwe muri biro, mwari muri kumwe, ni Yuda umwe wagambaniye Yesu Kirisito." Arambwira ngo yaguhamagarije polisi, Imana yayiyobeje. Irambwira ngo ati: "Rero muri kumwe muri biro ntiyakwisiga igicucu injiji, igicucu injiji, igishegabo n'igishubaziko n'ikigoryi." Ntiyego, nari ndi kumwe nawe? Ntihoya. Ntiyaguhaye inkuru za Daniyeli muri Bibiliya? Ntiyego, nari ndi kumwe nawe? Ntihoya. Ntiyaguhaye inkuru za Dawidi na Natani? Ntiyego, nari ndi kumwe nawe? Ntihoya. Ni dore rero yahamagaje polisi, yaguhimbiye dosiye ikomeye, dore yagukingurije gereza. Arambwira ati: "Ugiye kubazwa ibibazo udashoboye no gusubiza, utazi n'imvu n'imvano zabyo, ntuzashobora kubyisobanura, uzicwa urupfu rw'agashinyaguro." Arambwira ngo: "Dore polisi Imana yayiyobeje, ibajyana i Mukove." Ati: "Dore ku Mukove barahavuye, irongera abayobya, ibajyana Katabarota, ariko ubu ngubu ntibari bwongere kuyoba, kuko ubu ngubu turi kuvugana ari kubayobora neza, bagiye guhikoza aha mu kanya." Ati: "Mu kanya gato urabona bahingutse aha." Arambwira ati: "Niba ushaka no kunyara winyare, gatsindwe kizwa n'amaguru, urapfuye." Umugore yahise asimbuka ariruka. Umva ko ntazi kwiruka ye baba we! Nahise nzamura ingutiya, ndirukanka, ngeze mu muhanda wa kaburimbo mba mbonye akamoto. Ni marayika wari ukazanye. Nahise mbamba umumotari murembuza, ahita aza, duhita ducaho. Ndamubwira: "Nihute dukomereze ko Nyabugogo," dore ko ibyanjye ahanini n'abamotari, intambara zanjye ziba zirimo n'abamotari. Nuko twageze Nyabugogo rero, mu kuva kuri moto arambwira ngo ndamubaza nti: "Ndakwishyura angahe?" Arambwira ngo: "Umva mere wanjye," ngo naho wakwigendera nta kibazo. Arambwira ngo: "Nyihera aho ngaho 500," ngo "ndabona uri umuntu w'Imana." Ni nayo nari ifite imbere n'inyuma mu isakoshi. Mu gufungura isakoshi ngo nyamuhe, umujura baraje amushikuje telefone, aba arirukanze. Mu kugenda rero aciye muri ya makwasiteri, mu mamodoka ya Nyabugogo, nasigaye nivovotera Imana. Nishyura umumotari, ariko nsigara nivovotana Imana: "Nzajya ngukorera wowe umpemba ibibi gusa, nta cyiza?" Mu gihe nari ndi kwivovota, ariko nibuka naho nagombaga kujya kubwiriza, ariko kuko nta bundi bushobozi nari mfite, nuko nahisemo kwitahira, ariko ntambabaye. Nkigera mu marembo yo mu rugo rero, nsanga umukecuru waturutse i Muhanga ari kumwe n'abasore babiri. Bantegereje, sinari mbazi, nabo ntibari banzi, ariko ngo bari bazanywe Imana yari yaciye kuri uwo mukecuru, ari marayika w'Imana wabashoreye, bagera mu rugo bicarira ku ibaraza. Ngihinguka mu marembo, umukecuru arahaguruka ati: "Imana, uri rudasumbwa, Uwiteka we, uri igitare cyanjye, utetse ijabiro." Imana iravuga ngo: "Ni ukuri, ntabwo wambeshye, uwantumyeho n'uyu." Imyambarire, isura, indeshyo, ingano, aravuga ngo: "N'uyu, ntabwo wambeshye." Aza kumpobera yishimye. Muri kwa guhoberana bayuzuye Umwuka Wera, ubuhanuzi buramanuka, Imana iruruka ivugana natwe. Ati: "Ndi Uwiteka Imana yaremye ijuru n'isi, iyi Mana y'abasogokuruza bawe Aburahamu na Isaka na Yakobo." Imana irambwira ngo: "Mwana wanjye, wanejeje uyu munsi." Irambwira ngo: "Natumye abahanuzi benshi barandenguha," ngo: "ariko wowe wagiye umfatira kiriya kibw'umugara uragikacira, ndi mu ijuru ndaseka." Irambwira ngo: "Nasetse," ngo: "nakwishimiye," ngo: "n'abamarayika bari kukurunguruka." Bene data, wenda akantu navuga aha ngaha, titre ufite, icyubahiro ufite, ntacyo bivuze imbere y'Imana niba udakiranuka. Abasambanyi, inshuro nyinshi abantu bakunda gusambana, Imana ibita imbwa. Ariyo mpamvu yambwiye ngo: "Wafate kiriya kibw'umugara," ngo: "ndi mu ijuru ndaseka." Irambwira ngo: "Reka nongere ngusekere." Nuko ajya mu mwuka nyine wo guseka. Imana irangije irambwira ngo: "Wibabazwa na telefone yawe, nayikubikiye." Imana irambwira ngo: "Nguhaye akakonje k'ibyumweru 2, ntuzagire aho ujya, ntuzajye kubwiriza, ntuzajye gusenga." Irambwira ngo ni akaruhuko, ngo kuko sinezezwa n'ibitambo kuruta umuntu unyumvira. Irambwira ngo naho wamara ibyumweru 2 ubwiriza cyangwa wiyirije ubusa, irambwira ngo uyu munsi wonyine uranejeje kuruta igihe wafata uri gusenga. Imana irangije irambwira ngo: "Mwana wanjye, wigira ikibazo cy'ibyo kurya, nzi ibyo ukunda, akira ibyo kurya, akira ibyo kunywa." Nuko irangije irambwira ngo: "Ndi Uwiteka, dore wagukingurije urugi rwa gereza." Ariko irambwira ngo: "Ndahiye kwera kwanjye, sintuma ruriya rugi barwegekaho warukinguje atagiye kurungurukayo." Irambwira ngo: "Ndakurahiye, humura, shyitse umutima mu nda." Yambwiye ibintu byinshi. Irambwira ngo ntabwo nzigera n'umukandagira no ku marembo ya gereza. Imana imaze kumbwira gutyo, ako kanya Imana irambwira ngo: "Mwana wanjye, nguhaye umugisha." Imbwira byinshi ntiriwe mvuga aka kanya. Na ba bantu bahereza umugisha twari turi kumwe, kuko bari bumviye umwuka w'Imana. Nuko birangije rero, mu kubasezeranaho, mbasezera ngira ngo mbaherekeze, baravuga ngo: "Wibagiwe ko Imana yavuze ko utemewe kurenga aha hantu?" Kuko Imana yari yambwiye ngo: "Ntuzagire n'aho ujya, uzaguma aha, uzajya ukaraba, wambare, wisige, urye, unywe, ubujijwe kuva aha hantu." Nuko noneho ngo namaze kuhava, imodoka polisi baba bahageze. Wa mugore bari bamujyanye muri biro, umwe w'umudiyakoni. Pasiteri akibona abapolisi perezanta ko abandi bari bagize ihungabana babakasorinze batashye, uwo mugore wagize ihungabana rikomeye. Nuko ubwo bashatse riziki barambuze, basabye umuntu ufite nimero yanjye, batanze itangazo mu rusengero, wari uyifite arayitanga, bacishijemo basanga yabaye numéro composé. Bene data, burya hari n'aho Imana ica mu bajura, Imana igatabara umuntu. Ni ukuri, sinari kugira imbaraga zo kwijugunyira telefone, ariko urumva icyo gihe n'abajura nabo Imana yarabakoresheje, baba abakozi bayo, barayinyambura, umujura arayinyiba. Nuko ibaye composé, bafata gahunda yo gufata ibyumweru 2, ngo iyo telefone bambe babe batanga nimero yanjye mu midugudu, bazahamfatire neza nihuse. Ariko hazamo n'abapolisi karere, Imana ibaha umugisha, baje mu buryo bwo kureba ibyahabereye, kuhaneka koko niba ibyo babwiwe ari ukuri. Noneho rero mu butasi bwahakorewe icyo gihe, bamwe ngo bakegera abagore ati: "Hano mwagize ibihe byiza." Abagore ati: "Ceceka, si ibihe twagize hano, haje umukozi Imana, Imana imuha umugisha." Ati: "Rwose twari tumaze igihe mu rungabangabo bavuga ko pasiteri asambana, tugahakana." Yego, bamwe twajyaga tubona utuntu tw'utumenyetso, ariko ni ukuri Imana yamugaragaje, yamushyize ku karubanda, we n'ihabara rye. Noneho abapolisi bakajijisha ati: "Ariko twumvishe ko uwo muntu uwo mukozi w'Imana yasengeye abarwayi b'ibicuri bagakira." Ati: "Hoya, yasengeye abihana ibyaha, arangije arigendera." Ubwo urumva amakuru bajyanye yizewe nayo bakuye mu bakristo. Noneho nyuma y'ibyo haciyemo icyumweru kimwe, icyumweru cya kabiri, nibwo ubuyobozi bwaje gutungura ya paruwasi, baza gukora ibintu byo gukontorora wa mupasiteri bamutunguye. Aza kuburirwaho amafaranga agera muri miliyoni 7. Ubwo bahise bamuhamagariza ubuyobozi bwa leta, kuko ayo mafaranga mu kuyakana kandi imibare byose bimufata, umupasiteri nawe ajya gufungwa. Aba ntanze kujya kurunguruka muri gereza aho yashakaga konjya ya dosiye yanjye bibuze gisunika. Nuko ahantu rero Imana itangarije, icyumweru cya kabiri cyararangiye, haza umwe gutya mu bapasiteri wo mu ntara mu gice cy'amajyaruguru, yiyiziye muri bizinesi, zahura n'umukozi w'Imana muvugabutumwa, barasuhuzanya, bamvugaho, baravuga, bavuga ukuntu bateguye igiterane bakanshaka bakambura, ariko ntabwo cyari kiraba, kandi abakirisitu banshaka barahamagaye n'ubundi biranga. Wa muvugabutumwa aravuga ati: "Aho atuye ndahazi." Bituma baza kundeba, tubwo ari umukobwa wasanga yararwaye mu nzu, yaraheze mu nzu, reka tujye kureba. Bageze mu rugo basanga ndahari, ndabakiriye. Bene data bambaza impamvu ntari kuri réseau, mbaha ubuhamya. Bituma umwe yari afite telefone ebyiri amereza imwe, aravuga tukava kuri réseau nuko iki.